Arine ukurikije ukubonye iburanisha Jihadi wabibonye urasabira icyo abantu bitwa kari inshuti z'abantu ari uko basangira chipusi kubaho Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byani ko kujijuka ntago numva ukuntu nimba yampano ubwo yarafashe iyo video ikajya mu biganza bya management yabo kuri bikaba birimo no kubinjiriza Jihadi yakaba yarimo kubibazwa ibyo ukurikije igihe amaze afunze nibyo arimo kubazwa uyu munsi mu rukiko ntago yakabaye abibazwa usibye kuba waba ufite ikibazo cy'imitekerereze n'ubugoryi mu mutwe wafata video y'umugore wawe ukashyira hanze igiye kugufasha ikirundi kabara umugore wawe ashobora kuba yarafashe iriya video ndetse bakanayikwirakwiza mu buryo bwo kuzishakira documents zibafasha kuva muri gihugu bakajya hariya abafunzwe ngiye kurwanje ruhande nubwo ubutabera bwigenga ngenda bafata nk'abere bro Jihad avuga ko iyi video yaje muri groupe akayibona nk'abandi bose amubaza ku ijambo umupuri yaravuga ati ijambo umupuri Slim Jesus nushaka ibi minota 3 ntacyo je mbaza kubisaba nanjye kubera ko njya mbaza ntago njye ntinya kubazwa uremewe yego Jihad twumvisemo ama video mashasha nawe ubwe yavuze ati nanjye nakubiswe n'inkuba sinatekerezaga yuko ati nafashwe kuri 14 nyuma y'iminsi nibwo neretswe bya video atari ku munsi wijya kuri bavuga ko video yaje muri groupe yitwa abashomu ponyonyo president w'iburanisha bavuga ati yabanje kumubaza ijambo umupuri ryifashishijwe mu kiganiro cyakozwe tariki 17 z'ukwa 10 2025 bagisobanura kuri video ya yampano bavuga ko Jihad avuga ko iyi video yaje muri groupe akayibona nk'abandi bose ariko atazoyohereje ko groupe igizwe n'abantu benshi amubaje ati iyi groupe yitwa abashumu ponyonyo bishatse kuvuga iki aravuga ati nimvugo zifashishwa mu mihanda ati oya ntacyo wari wese aravuga ati mu ponyonyo nko kubaza ngo se abasheri mumeze neza mumeze mute amubaza ku ijambo umupuri aravuga ati ijambo umupuri nimvugo z'imihanda zo kutavuga amagambo y'urukozasoni ku gitsina gore ubushinjacyaha buvuga ko hari iyi groupe yari isanzwe inyuramo ama video y'urukozasoni nabyo byakagombye kubazwa ariko ntabwo ibyo ngibyo biri mu byo yaregewe ikindi Maître Fatikarama avuze ko Jean Pierre bibabaje cyane kubona inyito y'icyaregerwa ubushinjacyaha burimo kugenda bubihindura buri munota babanje kuvuga gukwirakwiza video uyu munsi bavuze ko yayipostinze kuri statiye no muri groupe y'abera admin wenyine ariko groupe irimo abantu benshi video ishobora kuza kandi ni nacyo tufiteho ubugenzacyaha bakagombye gukora research kuko telefone iri gukorwa iperereza woherejemo iyo video akaba ari gukurikiranwa ntibibazwe Jihad kubera ko buriya icyaha ni gatozi so ni nabyo barimo gusaba ko yakabaye akurikiranwa adafunzwe yego ukurikije Ministeri Publique yavuze ubwo n'ubushinjacyaha ati amba video y'urukozasoni yasanzwe muri telefone ntabwo biri muri kuburanwa muri uyu munsi nabyo abametre bavuze ko ibyo bitakagombye kuza kubazwa uyu munsi wa none nta nuzi papasi y'iyo groupe ngo niki urabyumva niyo mpamvu ubutabera bwigenga reka dutegereze isomwa ry'uru rubanza kuri 17 z'ukwa 12 turebe ku bijyanye n'iyi detention nimba bizabasha kubahirizwa akaburana ari hanze cyangwa se akanabigirwaho umweru ikindi bavuze ko yampano ubwe video ari we yaturutseho na management ye agace k'iyo video bavuga ko kari woni Maître Fatikarama kari ku rukuta rwa yampano akaba arimo kukabyaza views zibasha kumwinjiriza ibyanamufashije kuba arimo kwitemberera i Buruseli mu Bubirigi ubwo rero ntago numva ukuntu nimba yampano ubwo yarafashe iyo video ikajya mu biganza bya management yabo kuri bikaba birimo no kubinjiriza Jihad yakaba yarimo kubibazwa ibyo ukurikije igihe amaze afunze nibyo arimo kubazwa uyu munsi mu rukiko ntago yakabaye abibazwa meshazami rika no gukereza abana ku ishuri umucamanza kwandifata ama video bakakira hanze biriya ariko wowe usibye ko mwigiza nkana
usibye kuba waba ufite ikibazo cy'imitekerereze n'ubugoryi mu mutwe wafata video y'umugore wawe ukashyira hanze igiye kugufasha ikintu nikabara umugore wawe. Kabiri nge ndemeranya na metre ashobora kuba yarafashe iriya video ndetse bakanayikwirakwiza mu buryo bwo kuzishakira dokima zibafasha kuva muri igihugu bakajya hariya. Hari byinshi bikorwa biri mayiguye kugira ngo abantu banavugwe bibafashe kugira ngo bavuge bati ahangaha turi menace twe tuje muri ibi ngibi nta wamenya cyangwa se akanabara akagera hariya ni ibintu butinganyi bwemewe akazayifasha akaba ati murabona ko akazi ngashoboye abafunzwe ngiye kurwangira ruhande nubwo ubutabera bwigenga ngenda bafata nk'abere bro. Umucamanza yabajije umushinjacyaha ati kubera iki yamana atari hano imbere ngo tube tumubona ari we muntu wafashije abasakaza gusakaza. Byamubashije ibyo ngibyo arimo no kuvuga ko video yiviriye iwabo mu rugo ari babiri bikajya mu biganza bya management urabyumva. So ntago nerekwa sina nahanura muri iri buranisha hashobora kugira abazisanga imageragere urumva hari n'abazataha so gushimira cyane ndabashimiye cyane papi asatse Hindukiza kamera vuba. Fata. Yes. Arine ukurikije ukubonye iburanisha Jihad wabibonye ute? Uzagira umwaka mwiza. Nicyo dusabira. Witabiriye urubanza rwa Jihad kandi Jihad bigaragara kuri inshuti kuri utari indyarya. Hari abantu bitwa inshuti ariko ugasanga ari indyarya. Wowe uyu munsi wa none urasabira icyo abantu bitwa kari inshuti z'abantu ari uko basangira chipusi byose ariko kandi bagira mu bikomeye bahagaragara. Wowe ibi bintu urabibona ute? Kubaho Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byani ko kujijuka. Muzagira umwaka mwiza. Nawe uri umushumu nawe uri umushumu uponyonye. Saura tumushimira rinda. Yego dukomeze nibyo numvise nyine ngewe numvise ko ngewe Jihad pe nakubeshye ndumva Jihad arengana kubera ko Jihad baravuga bati video yashyizwe n'umuntu muri groupe ya WhatsApp yiwe muri groupe ya WhatsApp yiwe ntabwo ari wabi ntabwo ari wayisizemo ntabwo ari wayisaka kwihuta rero nubwo ari gahunda iratinze kuza yakire 3 yagundi ndashaka kwaza muri video yasabiwe iminsi 30 y'igifungo muri gereza ya Mageragere cyangwa igororero rya Mageragere. Mu yandi magambo bushinja cyabo urashaka ko Jihad yerekezwa mu igororero rya Mageragere muri gereza. Ibi bintu urabibona ute? Urabona Jihad ari butaha azataha mu gihe cyo gusoma urubanza cyangwa urabona Jihad azerekeza Mageragere nkuko ubibona nka Fisi? Jihad uramuzi uri umustare, Jihad ni umustare ni umushu w'abashu, twese twifuza ko umushu w'abashu yataha. Wowe urabona azajya Mageragere cyangwa se azahita ataha? Jihad azataha kubera ko ntacyo afite bimushinja, nta bintu afite bimushinja. Ibyo bintu bamureka Nyagasana agomba gukura Jihad muri gereza kubera ko uko twabyumvishe mu rukiko Jihad ararengana. Yego nuvuga ngo niba arengana agomba no gutaha. Niba arengana agomba no gutaha. Yego. So ababyeyi babyaye inshuti za Jihad, abanyarwanda bakunda Jihad, diaspora ikunda Jihad, dusabe ngo Jihad Imana imucyure kugira ngo ishuri araryize ntabwo azongera gukora ibyo yakoraga. Nukuri Imana yo mu ijuru idufashe. Se wapfukamye aya mabuye n'ibibiro ni ubwa mbere mubonye kuri si ubwa mbere utabira urukiko n'ubwa mbere kabisa. Impamvu yatumye ari uvuga urekoze ku rukiko rwa Jihad ni Jihad regana Jihad ntago mwanga ni inshuti yanjye ntago ro mwanga niyo mpamvu je naje ku rukiko kubera ko n'ubwa mbere nje hano ku rukiko navuze ati reka nze numva urukiko rwa Jihad uko ruri bugende numve niba nanarengana cyangwa se ibyo bamushinja ari ukuri. Rero naje gusanga urabona Jihad dore nguriya urabona ko yipfutse igipapuro mu maso Jihad
Jihad Spirian nguyu kabisa bano gutaha. Yego. So ababyeyi babyaye inshuti za Jihad, abanyarwanda bakunda Jihad, diaspora ikunda Jihad, dusabe ngo Jihad Imana imucyure kugira ngo ishuri araryize ntabwo azongera gukora ibyo yakoraga. Ni ukuri Imana yo mu ijuru idufashe. Se wapfukamye aya mabuye ni ibibiro. Ni n'ubwa mbere nkubonye kuri si ubwa mbere utabira urukiko. Ni ubwa mbere kabisa. Impamvu yatumye ari uvuga urekoze ku rukiko rwa Jihad ni Jihad rega Jihad ntago mwanga ni inshuti yanjye ntago ro mwanga niyo mpamvu naje